Guys, si ukwiyemera, ni ubwa mbere ngiye kwambara inkweto y'1500 cy'amadolari y'Amerika. Umukire bita Coach Gael yarambwiye ati: "Ubundi kugira ngo ugaragare neza ni uko wambaye neza." Undi mukire nawe mbimuteyemo story uyu munsi, aba arambwiye ati: "Tugende mu iduka ufate icyo bita ikiyatu." Mwayibonye? Yeah. Yes, abantu benshi cyane bakomezaga kumbaza ngo: "Jessica wa mipango, ese nyuma ya Rwanda Day hazaba after party?" After party izaba ihari, hazaba hari aba DJ bakomeye cyane. Nanjye nibereye aho ngaho n'iri tama ryanjye n'uyu mudigi, ndimo ndasetsa abakire gake gake. Umuntu uzabura muri after party rwose uzaba utari umusirimu. Twe turagiye kugira ngo mwabibonye ko twagiye, ibintu byose twabirangije. Twarangije Turigendeye. akazi, turatashye. Turigendeye aho twanga abakene.